Hello, hello, mumeze mute bantu banjye? Mumeze neza? Nanjye meze neza. Abatameze neza namwe tubifurije kumererwa neza, Umwami Imana basange mumererwe neza. Ku batanzi, nitwa Odette, nkaba mbahaye ikaze. N'abo dusanga mwese nongeye kubaha ikaze, karibu mwese murisanga kuri iyi channel yanyu Birashoboka TV Show. Uyu munsi rero nzawe no kubifuriza umunsi mwiza abamama bagenzi banjye, no gushimira abapapa bita ku bamama bababyariye abana, abapapa bita ku badamu, ku bamama, mbese baha agaciro inshingano ababyeyi b'abamama bakora, mwubahwe. Abamama namwe muzi inshingano z'umubyeyi nyamubyeyi w'umumama, mwubahwe. Abamama mwese mukomeze kugirirwa neza, mukomeze kugubwa neza, mbese ibyiza byose mwifuriza abana banyu bibagirirweho. Ariko ntarajya kure, mbanje gukomeza abantu bose babuze ababyeyi babo b'abamama, ngira nti nimukomere. Ndabizi ntabwo biba byoroshye kuri uyu munsi, ariko mukomere. Umubyeyi w'imfubyi ari kumwe namwe kandi arahari ku bwanyu, nimukomere. Ndabizi kuri uyu munsi kuri benshi babuze ababyeyi ntabwo biba byoroshye. Nkongera nkakurikizaho kwifuriza cyangwa se kubwira abadamu, umva, iyo ngeze aha ngaha ho ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye, uretse ko byumvwa n'uwabiciyemo cyangwa se umuntu ubirimo. Abamama, abadamu muri rusange bari ku musaraba, bari ku rugamba rwo gutegereza urubyaro. Ndabizi ntabwo biba byoroshye ku muntu wese waciye kuri uyu musozi, arabizi, cyangwa ku muntu uri guca kuri uyu musozi, ndagira nti komera, komera, mu ijuru hari Imana, ntabwo yakwibagiwe, iyahaye Sara, yahaye abandi, nawe irakwibuka. Nakubwira ngo komera kandi kuraje, ntucike intege, mu ijuru hari Imana, iyo ikikurinze izaguha n'urubyaro. Ndabifuriza namwe kuzitwa abamama, kandi hamwe n'Imana nizeye ko bizasohora. Imana ikomeze kubana namwe, ikomeze ibahe gukomera, ntabwo biba byoroshye, ariko kuraje. Ndakubwira ngo ndumva uyu mwanya mfite umutima ubata kukubwira ngo komera, iyakoze biriya ni umwana izamuguha, abana izababaha, mukomere. Mu ijuru hari Imana kandi urubyaro rutangwa n'Imana. Ikindi numva navugaho, iyo ngeze ku bamama, ku badamu, abadamu, umuntu aba ari umudamu, ariko abantu bose ntabwo ariko baba ari abamama, ku babashije kwitwa abadamu. Iyo ngeze aho ngaho ubundi nanjye birangora, kuko utarabinyuzemo, uba ufite inshuti yawe, uba ufite umuvandimwe wahuye n'urwo rugamba. Mwabantu mwe mukunda kubaza abantu ngo ko batabyara, mukunda kwinjira mu buzima bw'abantu, Barabura iki? Sinzi ngo muzabyara ryari, sinzi ngo, Ikintu kijyanye n'urubyaro, niba wajya gukunda no kubikora, bikosore, bikosore, kuko niba hari umusozi ukomera ni ukutabona umwana wo kwita mama kandi umukeneye. Ko ntabwo twakwirengagiza wenda ko hari n'ababa batabafite ariko ari gahunda bihaye, ariko njye ndavuga ku baba bakeneye batarababona. Ahubwo aho kubaza mugenzi wawe ngo uzabyara ryari, uko mutabyara, buriya uba umutoneka. Ubundi ngo ribaruwa riraye, nibo babizi, nibo babizi. Ariko ndababwira ngo nibakomere. Aho kumubwira ibyo bibazo bimukomeretsa, kuko mubanya n'umutimanama wanjye, naho yagusubiza ukabona aseka, ukabona akomeye, ariko mu mutima bashira. Twihangane, twige kumenya amagambo tubwira abantu kandi atabahungabanya. Niba ushoboye cyangwa se wumva hari icyo wamufasha, ibyo koko birashoboka ko waba ufite icyo wumva wamufasha. Niba gihari, ça va, aho mwegere umuganirize, umenye niba ari ubushake bwe cyangwa niba ari ikibazo yagize cyo kuba ari kuri wa musozi twavuze, umufashe icyo wumva ushoboye. Ariko niba uzi ko ntacyo wamufasha, niba ushoboye gusenga, jya ku mavi, uko usenze ujye umusengera niba umukunda koko cyangwa se umuzirikana. Ariko apana ibintu bya bibazo bimwe navuze haruguru. Biriya ni ibisubizo umuntu inyuma, ntabwo byubaka. Ikindi kintu numva nababwiraho, nabibabwiyeho gato, ni ugushimira abapapa bita ku bamama bababyariye. Umuntu wakubyariye buriya aba akomeye, bizwi natwe abamama. Nyamuneka, nyamuneka mupapa, wowe wita, wowe utita ku wakubyariye, kosora, kosora, kuko kariya ni akazi katoroshye kurera umwana, gutwita ukabyara, ukarera umwana agakura, nibyo muba mufatanyije. Hari aho mufatanya nko mu kubarera, ariko wibuke ko yamutwise wenyine kandi wowe ukigenda wemye. Rimwe na rimwe bamwe ugasanga banabigiriyemo ibibazo, mwebwe mwigaramiye mwimereye neza. Mbese nyine abapapa bita ku bana babyaye n'abamama bababyaye.